Muraho mwese ndabasuhuje cyane. Ni kuri Eugenie Family tugiye gukora imitako. Ndifuza kuzabakorera dekoro inzu yose ku buryo nzajya ngenda mbikurikiranya nkazabereka nabisoje nateguye mu nzu ibintu byose biri kugaragara neza, noneho umuntu akazihitiramo dekoro yajya akoresha. Munkurikire rero muri uyu mwanya umutako ngiye kubakorera, tuze kubana uraba ari mwiza cyane. Murakoze. Tugiye gutangira rero. Uru ni urupapuro, aka ni agakarito. Uru rupapuro rero nirwo nakoresheje nyine nomeka ku gikarito, ndakata. Ngomba ngira ngo umwanya simara umwanya cyane mbere kuko byagenze. Noneho rero ngiye gukoresha ka kamashini kanye nk'uko bisanzwe. Akamashini gakora imirimo myinshi. Ngiye gushyiraho urudodo. Mwumure rwose abatari kundeba neza, nta bintu bidasanzwe ndi gukora, ndi kuzungurizaho ubudodo. Nuko nkomeza. Muri kubona ko tugiye kugasoza, karangiye neza rwose. Ndakomeza mbereke ukuntu biri burangire. Muri kubona ukuntu runo rurabo rushimishije mu nzu. Hari igihe nzakora imitako mukajya munanyishyura. Ubu noneho ngire ngo twageze ku rundi rwego. Ngiye gukoreshaho aka kantu. Ntabwo wakurirwa mbaza ngo ni agaki, ahubwo wowe wagakora uko ubishaka. Muri kubibona ukuntu kameze. Ndakazungurutsaho hano hose. Muri kubona ko twabisoje, hari n'utundi. Ndaje mu kanya dukore n'utundi mbere ku kuntu yatubigenza. Tugiye gukora kandi hakora ndi kubara. Kameze nk'utwo ubushize nari nakoze. Ngaka karahagije. Ngiye kugakuramo gafunge. Nimara kugafunga ndongera nshyireho akandi. Nabwo ndaza kubereka ukuntu ndi bugasoze. Akangaka rero iyo nkarangije mpita nkeba mbene hano. Iyo maze kuhakiba ndagatunganya neza, ngahita nshyiraho ubudodo bidasa. Kugira ngo dekoro yanjye ize kuza isa neza. Akazungurizaho ku buryo mvuga naka karahagije. Nako nkakazirika neza.
kugapfundika rwose ku buryo numva gakoze gakomeye. Iyo mbirangije mpita nkeba tuno dusumbanaho. Ubu kararangiye uretse kuza kubereka ukundi kuntu turi bugenze ibindi. Twakomeje kuri ka kandi twari twasoje, noneho tugiye gushyiramo udusaro. Muri kubibona ko dusa, two nazanye mu ntoki nitwo nshyiramo kugeza turangiye. Ubundi ibindi ndabereka ukuntu biri bugende. Muri kubona ko twarangiye, ngiye kudukoresha ku bintu byose, ngiye kuduteranya. Tugiye gushyiraho akamashini, ntabwo muba muri kureba neza ariko muraza kubibona. Dushaka gushyiraho twinshi, ubona nta gashimije cyane. Noneho ndafata kamwe atereho gutya ku buryo rwose gafata. Fate n'akandi nako atereho gutya. Muragenda mubibona n'ibindi. Muri kubibona ko nagasoje ukuntu kameze. Noneho rero se n'ubakopeza ntarabikora neza ukuntu biraba bimeze. Ubu se uwarekeraho utungutu, murabona bitaraba bimeze neza? Reka dukomeze. Muri kubona ukuntu gasoje neza. Voilà, mwakabonye? Reka se nukabereka, nubwo inzu nta gasumari ifite ariko twagashyizeho nka gutya. Uri kubona atari byiza? Bye bye.